Yada nyuma y'imyitozo ya mbere na bagenzi bawe nibwo twitoje kuba twagera aha murabona murimo muramenyera mute yaba cyane cyane guhera ku kirere kugera ku kibuga n'ibindi bigiye bitandukanye wowe ni ikirere utanzwe unamenyereye uri gufasha gute bagenzi bawe murakoze navuga yuko kuva tugeze ahangaha ku munsi w'ejo kugeza ubu ngubu ibintu byose navuga yuko bimeze neza abakinnyi turaganira abakinnyi bameze neza ku byerekeye ikirere navuga yuko bo nimugoroba wenda harimo kugira ukuntu harimo gukonja ariko ntekereza yuko abakinnyi bari kwiadapta neza ndumva ku byerekeye ikirere dutabigira eskize ibintu kugeza ubu ngubu bimeze neza ibirebana no kubuzima condition murimo kuva kumucumbitse kugeza ahangaha aho byifashe gute birabafasha gute kwitegura umukino wo kuwa kane navuga yuko twageze ahangaha ejo ubu ngubu navuga yuko aribwo tumaze amasaha 28 tugeze hano navuga yuko rero tumaze kwiadapta neza ibiryo bimeze neza aho kuryama hameze neza so ndumva nta kibazo muri rusange gihari ibintu byose bimeze neza ni Mozambique mugiye gukina ni Mozambique mumaze guhura inshuro nyinshi muri ino myaka nk'ine cyangwa itanu ishize ni Mozambique ubona gute ni Mozambique wakizeza abanyarwanda ko muzakura mu 3 Mache ya Mozambique nkanjye bwanjye navuga ko nshobora bamaze gukina na Mozambique nk'inshuro zigera mu muri 5 kuko dukunda guhura nabo wagira ngo groupe zose akenshi tuba turi kumwe ariko matches zabo zose ni matches ziba zikomeye especially matches dukinira hanze iwabo ubu ngubu turakinira hano muri South Africa ariko matches nyinshi z'iwabo zagiye zitugora ndumva twarabatsinze match imwe matches zabo zagiye zitugora ariko navuga yuko ubu ngubu iyo experience turayifite tugomba kuba focused cyane cyane mu minota ya mbere kuko nibwo akenshi twagiye dutakaza matches zabo so iyo experience tugomba kujyana muri match kugira ngo tujye muri match dutuje na pressure kandi ntekereza yuko bizagenda neza